kibibasiraga bavuga mu Rwanda baravuga ngo twebwe turi bipingamizi twebwe twitwaga bipingamizi twitwaga bipingamizi abantu baba batemera mbese ibintu by'icyama byose twabaga twaratumwe turi bagatumwa tuje kuneka kandi twarizanye ariko uzurukundo nuko ashiriye nda warukiri muto yenda uzurukundo twajyanye mu ngutanyi twari twarameze amabaho tuvuga tuti bari abantu rwose tubabakikije nibaze tubane mu gihugu tube muri peace abantu babane bene wacu rwose rwoye guzigwe buri mahanga rwose uzukuntu tugenda ukuntu twashaka kuguruka abarundi bo baje kuzira baje ari amaristansiye ari iki noneho baravuga bati ah abangaba ubwo ari amaristansiye nitugera mu gihugu ntibazadutegeka kwica bagupakiragaho ibintu utari buze gusubura noneho wagera mu nzira kubera intege n'ibiryo bibi n'iki no mibiriya bigori gusa nta kintu ugacika intege ukamubwira uti yapande ni mu nsayidire ibintu abarundi bakavuga ngo afungwa samana pande gusinta beba yini hevi singo ngo ni gisada ubwo ngubwo bakakukuraho imbunda bakakubwira ngo noneho imbunda reka tuyikukureho noneho wendere n'iyo miziko bakakukuraho imbunda ukagira ngo wagenda metero na kilometero imwe bakakubwira ngo shyira hasi washyira hasi bakakubwira umuntu ngo nagende agushakira ikintu cyo kunywa n'icyo kurya muranyumva yego turakumva yego turakumva noneho bakakujyana hirya bakaguha icyakura cyaragafuni bagahita baguha igifuni ugasigara aho ngaho noneho rimwe nigeze kujyana ku burinzi n'umwana witwaga Desire yaguye hariya urenze kwa Muvoma hariya turi Kigali yafashwe turimo dukurikiranye n'abasirikare bo kwa Byara barimo bagenda bamurasa intuza aratwicaza aratubwira twari abana b'abanyarwanda babiri nawe wa gatatu ari we ariwe ukuriye iyo ntuza iyo detache aratubwira ati mw'abantu mwe ubungubu twarashize abana b'abandi twarashize bishe mubyara wanjye turi kumwe barambaza ngo ndamuzi ndavuga ngo ntabwo muzi kugira ngo ndebe ko nasaza izinga bakahita aregerwa baga numvise bavuga bati uriya azize yuko bavuga ngo uriya ngo azize yuko ari uwo kwa Rwigema ngo nta kindi numva baravuze ngo yari sikoti ya Rwigema ngo kandi ngo ntabwo yumvikana n'ibukuru bavuga ibukuru ariko sinamenye ibyo ari byo sinamenye iby'ubukuru ubwo ari bwo sinari mbizi ibyo ngibyo noneho abo ni bande babivugaga umusirikare yarapfuye yaguye ejo ari witwaga Kibibi yaguye ejo ari turi Jari noneho ubwo baravuga ngo yangwe ngo babeshye ngo yangwe yanyweye ibuye ry'isaha kugira ngo uko yararwaye ngo sitaba babeshya kandi ari ngo ari uburozi barabivuze ko ari uburozi abo basirikare barabivuze ngo ni uburozi ngo bamuroze ngo haza umuntu neza aramuzanira utuzi ngo niba ari utuzi niba ari ikibyabiro by'abasirikare batari n'abantu umuntu buriya abo bagenzi banjye ba Beni bariya ba Sankara abo bose twagiye dusavayivinga n'abariya bose barahise n'abantu barabarwanyi kandi bafite na talenti bararirimbaga bagiraga morali twatiraga morali ku buryo abasirikare batubuza bari kuzajya bavuga bagira gute abasirikare bari gukomplininga bati babantu bari n'abatu kugira ngo badukubite ubufuni noneho jewe inimiro yanjye Imana yampaye kugira ngo rero mbicike nari nzi kubyina za ndirimbo z'abanyamerika zimwe z'amarapa noneho bakanshyira imbere mu basirikare 1500 bati ngaho byinira apande kandi abe hanasi nkajyaho nkaziririmbira twavuye mu Rwanda hari wazigezeho zari ngo don't forget my number ubwo nkajyariya nkasinkira nkwikurunga akabyo uzongera umugore we bagukubite ntibambuze mu noneho basankara bari abantu bazi guhimba indirimbo bari abantu basobanutse ari umurwanyi turabakubwira abarwanda kubera ko twavugaga tuti aho kugira ngo dupfe tuziraga hino twarwanaga umuhindirizo twabaga turi imbere nitwe bagiraga divasi fasi ngo dukunde tuzareko twanze gupfa ngo dushishe nagira ngo ibyo by'ubufuni byarangiye reka kiri no mu gafuni ko mu Rwanda tugeze i Kigali noneho kugira ngo
yenda anabandi bakomeza sawa kakomeje ni Kigali yego ndeka nkomeze tugere Kigali twageze Kigali okay komeza ni Kigali karakomeje turakomeje turaje Kigali turwanya inkunduru ubwo je nari narinda hano yitwa Jari ariko najyaga no gutanga imisada aho ngaho ku Kacyiru naharya munsi ya ntuza narabara yaje munsi ya za Meridienari hose none nambara irangiye bari bibuka ibintu badukoreye byose baravuga bati hagomba kujyaho barapanga dema irapanga buriya dema niyo yatumaze dema niyo yari irimo abo ngabo ba ngabo badani mu nyuza je nabanaga n'umuntu witwa Gacinya mwumva bikiriye Gacinya niho nabaga mu Bravoye niho narangirije intambara Bravo niho narangirije kwa Gacinya tugeze I Kigali bahimba umupangu ukomeye cyane wo kugira ngo batumare bubungu none hose ariko abambere batwageze Kigali bahita bacika tumwe cyo rukumva giye ariko nkaje mvuga rishyo baba kopi kuko bagiye baba kandi intambara irangiye bigenze bitu kumbi bari barebye ku bufu ni burimo kugira none batanga ikintu kitwa screening cy'abasirikare kujya bajya muri kosi igabiro noneho babajyana igabiro abitwa bayaramba wariya mu gasyata abitwa babigeri hari n'undi wabaga muri jandarumori ko buriya intambara irangiye tema yabaye jandarumori noneho uwitwaga wera byari twahise Sekamana hariya muri jandarumori nawe baramujyanye nawe arakarya yakarya agafuni baraba screening irakomeza noneho bakajya bajyana unit kugira ngo batumaremo burundu kuko twageze I Kigali turavuga tuti bana bano bantu naba ruzitangira no kubavuga turabavuga noneho twasitse ubwo batwenye tunabiganira abana baratawanyika banga gukora igisirikare turacyanga twikira tunukira noneho tubonye barimo basikiriminga tukajya tudezakinga abantu bazizakinga bahunga noneho baza no gukora n'umukutano baravuga ngo abana bo mu Rwanda biragaragara ko ari ibipingamizi ariko ubwo twagirangamo abantu buriya ni wabo wa Munyandinda twagiragamo abantu n'ahantu hose twagiraga abantu biyenyegeje bigize babazanga akaza bakora umukutano uwo mwana araza aratubwira turakuza umukutano baravuga ngo abana bo mu Rwanda bakoreshejwe na pandekat ngo bazaba fanyiye ngo kuko biragaragara ko ari ibipingi bakiri ibipingamizi n'abasipe noneho nta murozi wabuze umukarabya hahaguruka nyamvumba buriya arahaguruka aramubwira ati aba bana nibo bagutwaye aba bana nibo bakwetse ibyo bipiri gutunze nibo babereke Kigali uko imeze murashaka kubamara mubamara iki niba mvumbura ko mushaka kubamara bazabanza batwice twebwe bakuru mwaretse abana bakiberaho bagasava ivinze nuko twa abasigaye basava ivinze tugenda dusava ivinga buruhuru usibye ko bitababujije n'ubugozi n'ubugome bakurira ariko buriya mu Bagande hakabamo abantu imfurazi nziza cyane abantu beza abantu bose wumva bagiye bitwa ni abantu batuvugiraga bavugaga bati iyi ntambara mu Rwanda ni bwoko kimara abana b'abanyarwanda baje basanga iyi ntambara mu Rwanda ni bwoko ki ibite ko tubona abarundi n'abanyarwanda n'ubapfa ni iyi ntambara ni bwoko abo ngabo iyo bivuga ko ucyo rero waba kubaye igipingamizi bariya bose ubona bambaye amajenero bose abambaye amajenero barababonye pozisiyo intambara ikirangira bariya bose hafi ya bose ni abantu beza barapfuye abandi Batinya yazize kuba gukundwa n'abantu ati we na komanda Mico ati bapfuye bakurikiranye ati bari bakunzwe cyane n'abasirikari bose ati Kagame yaratinyaga cyane Kagame yatinyaga ko bagera I Kigali bakamurusha igihagararo n'igikundiro ati Mico na Kayitare bararozwe avuga ati se ninde muntu mubona ukwiye kujyana iyi 600 bataragira icyo bavuga operation commander nduguteye ngo aravuga ngo ugomba kujya I Kigali ni Kayitare baraceceka barabyihoreye ariko kumupangira ukuntu kuko bari bazi yuko ngo Kayitare nagera I Kigali hari ndugu hari nabagire ntabwo ngo ibintu byari gushoboka ntabwo bari kwinjirana ku Kigali niko habari zatugiyeze kandi zituruka mu bandi basirikare ibyo bintu muvuze birakomeye cyane kuko ubwo turimo kujya tunasesengura tunabona n'ibitekerezo birimo kutugeraho
biragaragaza ko ibi bintu byo gukemura ibibazo cyangwa se kuyobora ukoresheje ubwicanyi ibintu abantu bashobora ko baratangiranye kuva kera kuko nka biga urumva igihe watubwiye wagereyemo wahuye n'ibyo bintu by'udufuni bihari ndetse hejuru y'udufuni twakubitswe abana bavuga mu Rwanda murimo no kutubwira uburyo abasirikare bakuru bitwaraga neza cyangwa se bakoraga umwuga wabo neza nabo bagiye bashyirwa ku ruhande nk'icyo kintu muvuze cyo kuri Kayitare na Ndugutei n'uwo wundi nibagiye izina rye bagire ndumva ari ikintu gikomeye bagire ndumva ari ikintu gikomeye kuko ubwo urumva wenda nk'iyo migambi cyangwa se iyo mikorere yashoboraga kuzahita ishyirwa ku ruhande iyo babasha kugera wenda Kigali muri babandi 600 niko uwatasengurwa nk'uko niko yaba yibeke erega utanagiye kure rwose ni ibintu byumvikana Kayitare rwose yigeze ngo no kubabwira mu nama ya senior officers bariya ba CEOs n'imbara bose arabwira ati ariko kumbona murimo mu kintambara cyane ubwo muragira ngo muzagere iki hazagere Kigali abikeye muri hodikota abandi twarashize mwakumvikanye n'abantu ko abavandimwe bacu tukagenda tukabana neza ko n'ubundi umugambi wacu atari wo kugenda ngo tujye kumara abantu tujye gutumara abantu cyangwa se tuzatige ni ko umuntu yatubwiye ariko sinari mbitse ariko ngo urungu byaravuze iyo kintu cyazo tuba cyavuze